Ura niba ndi buguhe ikiganiro. Ugomba kunshakaho n'icyo gihe ndi igiti. Uri inyoni. Ariko kuri 22 niba ngushaka icupa. Nijye uguhiga. Ndi ku ijwi ubwo ndafatiye ya pisinze fata ubwato mu kivugo usage ku ijwi kuko ni inyoni ubwo mba nabaye inyoni ngiye kugwira igiti mu bucuruzi rero roveni yamye ari igiti abacuruza ari inyoni biracuritse roveni yagombye kuba ari inyoni abacuruza ari ibiti yagombye kuba yumva ibibazo byabo kurusha uko ibakangisha amande n'ibihano ku ikibazo cy'umujyi wa Kigali ikibazo cya transfer abayobozi b'umujyi wa Kigali uburyo bawutekereza ni nko kumva umujyi ari ikimasa kandi ari isake mu bijyanye na transfer ntabwo wafata ngo bisi zaturuka hejuru hariya Nyanza ngo ushyizemo bisi ipakira abantu 100 ngo ije mu mujyi Kigali ahantu urebesha n'amaso biriya Rwanda umunyarwanda umusuye iwe ateka iki kuvuga kuti ngiye gusura Yosefu byanze bikunze ndaharya iki ibindi ni inyongera ku buryo icyo akaba nk'akakana k'ikibagabaga kandi kakabwiye ngo baburaye ubwo kuko mwabuze n'ifiriti ngo mwabuze n'ifiriti koko icyo minagiri ntiragikemura igihe cyose itazagikemura inzara izakomeza idukubita nibyo bya bibazo byo kuva niba mu bugarama hera umuceri ikiryo cy'ibanze cy'umunyabugarama cyagombye kuba ari umuceri ariko nafite purchase power yawe ntabwo ashobora kuwugura ni ukuvuga uri kugura abaturage umuturage ari kweza umuceri uruganda rw'umuceri ruri buhingisha abaturage rugura umuceri udatuneye kuri 250 nakenera uwo kurya bamusabe 800 bamusaba ibiro bine uruganda rw'imyumbati ikiro ni hagati ya 50 ikiro cy'ifu gisohoka ari 1000 njyevuga ngo izi nganda ziri zagwa dufite zadushyiriyeho utubari n'ibinyange ikora akabari k'amata uruganda rw'urwagwa rwabura gute gukora utubari tw'urwagwa mu midugudu ntitumwe bikangwe rwagari ukagenda rukenga bisanzwe ukazana amakoni uburyo rwo kubika urwo rwagwa rw'umwimerere n'abafite abashyitsi nka ruguru ariko abaturage bikwangara ibiri butumare ikibazo ni minagiri ntabwo ari minisitiri w'intebe kiriya ngo anyeganyeze amaminisiteri n'ibigo ariko se nanone kutamenya imyaka ikigo uyobora kimaze imyaka reka nkubwire ku kazi reka nkubwire hari ubwo uganira n'abantu ukamuhamagaragura ahagana ngo ndi iwacu ngo hehe harya muri biro yewe ku kazi utangiye kwita iwanyu kubera igihe uhamaze urarabona ko iyo akamanzi ushobora kuba uvuga ko uri hagati ndi iwacu DC TV Rwanda yes reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mukuje kujya mukurikira gahunda za DC TV Rwanda na nizera ko gahunda zose muba murimo ziba ziri kugenda neza nizera kandi ko mwasoje ukwezi kwa kabiri neza ndetse mukanatangira n'ingamba mu kwezi kwa gatatu mu mpera z'ukwezi kwa kabiri habaye inama y'igihugu y'umushyikirano ni inama ihuza abayobozi mu nzego zigiye zitandukanye by'umwihariko iba iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika ari nawe utumira abantu muri iyi nama ndetse ni inama yigirwamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndetse hagafatirwamo n'ibyemezo bigiye bitandukanye umwita Joseph Hakuzwumuremyi ni umunyamakuru wa Umuryango yitabiriye iyi nama tukaba tugiye kuganira rero byinshi bigiye bitandukanye yaba ndetse n'ibyemezo byagiye bifatwa nyuma y'iyi nama amakuru y'iminsi muraho cyane ndakwakiriye cyane turakomeye turakomeye mu muryango umwe mumeze mute ni amahoro ni amahoro ufunge tumeze neza yego nari ntangiye mvuga ko habaye inama y'igihugu y'umushyikirano reka duhere yenda hepfo gato inama y'igihugu y'umushyikirano ubundi abantu bayumva bati iri mu itegeko nshinga ni uburyo abantu bayobozi bakuru b'igihugu n'abaturage bahura navuga ni nko kwisuzuma perezida wa repubulika yaravuze ngo ni uburyo bwo kwinegura bwo kwisuzuma abantu bakareba ibyakozwe ibibazo bihari umurongo byahabwa abayobozi bagahurira hamwe kuko bakarebera hamwe nyine bagasasa hasi ibyapfuye n'ibyakize
igakomereza hamwe iri mu nama iri mu itegeko nshinga rya 2023 ko ryakuvuguruye kugeza 2015 ngira ngo spirit yayo ubwo havukaga amashyaka menshi muri 90 sinzi naje twabiganira cyane ni scope yangira ngo yego muri 90 haza amashyaka menshi urahigeze ko ubutegetsi bw'ishyaka rimwe igihe kinini cyane muri Afrika ibona ubwigenge haje amashyaka menshi abamaze kubugwira ubutegetsi ato yatu ibintu biri kutuvangira bashyiraho rimwe mu Rwanda hari MRND ubwato bwari buzatwambutse inyanja y'ubukene hanyuma muri 90 ari inkubiri y'amashyaka ije bamwe mu bari mu mashyaka ya opposition basabaga ikintu bitaga mu ndimi z'amahanga basabaga dialogue national mu Rwanda basabaga rukokopo byari bihuriyeho na MDR PSD PR basabaga rukokopo yari kwiga iki yari kwiga igihe cyose ayo mashyaka shyaka rimwe ryabereyeho imiyoborere ryagize n'ibazo byabayemo hagati bakareba way forward bakiga ibazo bihari bakara noneho uburyo bwo kubikemura bakagena igihe cy'inzi bacyuho hanyuma igihe cy'inzi bacyuho nuzayobora n'uburyo amatora azaba muri Afrika byagiye biba kandi biranafasha muri Togo byarabaye muri Zaire byarabaye Mobutu waranarira baramwatatse cyane yibaza icyubahiro yari afite n'ibintu bamukoreye ko n'umwese ari kuvuga ashwanyaguza aturitsa bimwe byanyu by'abasore araturika ararira hari n'andi zagiye ziba ariko mu Rwanda ntabwo yabaye hariho intambara n'ubundi leta ntiyashakaga kurekura harimo ingengabitekerezo ya jenoside birangira habaye jenoside yakorewe abatutsi amasezerano ya Arusha ntacyo amaze FPR ifata ubutegetsi ihagarika jenoside ifata n'ubutegetsi yobora igihugu ihamagara amashyaka atari janditse muri jenoside barayoborana icyo gihe bareba bimwe mu masezerano ya Arusha ibyari bigifite agaciro ariko ibindi byunganirwa na declaration ya FPR yumvikanyeho n'andi mashyaka bayobora igihugu kugeza 2023 hajya itegeko nshinga muri u Rwanda rwabaye mu nzi bacyuha imyaka 9 94 kugeza 2023 nzi bacyuha imyaka 9 ntabwo byari byoroshye mu rero mu nzi bacyuho irangiye abaturage bavuga ko ibibazo byazanywe n'amashyaka bo nta kibazo bafite ariko amacakubiri yari mu mashyaka yabateje ibibazo atuma bangana banaryana haba n'ibindi bibi byose kuri jenoside yakorewe abatutsi nubwo yari ishyigikiwe na leta ariko n'amashyaka ya opozisiyo yarayigiyemo twabonye PR power twabonye MDR power amashyaka ya opozisiyo ubundi yagombye kuba ashyigikira ko ibyo leta igiye gukora bibi ku baturage cyangwa ibitafasha abaturage yagombye gutekereza ibyiza byiyongera ku byo leta yatekereje amashyaka ya opozisiyo yagombye kuba ubwonko butekereza ibyiza byiyongera ku byo leta yatekereje ibyo ku butegetsi ryatekereje akaba anatekereza ku muti w'ibibazo biri kuba kuko byanze bikunze leta zibamo ibibazo byanze bikunze ikintu cyose kiba kibyara ibibazo niba uzanye politiki yo kugaburira abana ku ishuri hari abadirekitori bashobora kuyikora nabi ugasanga abana bishwe n'inzoka ubwo na minisante bigomba kwicara ivuga iti dufite ibinini by'inzoka z'abana niba uvuze ngo ohereje abana ku ishuri basirimuke itegure n'inda zitateganyijwe kuko avuye mu rugo ari bugende mu muhanda ahura n'ibyoshya byose nurumva rero amashyaka ya opozisiyo hejuru yo gutekereza ku byiza byiyongera ku byo iri ku butegetsi ryatekereje abagomba no gutekereza cyane no ku muti w'ibibazo bigenda biba rero mu Rwanda ntabwo ibyo byabaye amashyaka harimo ayifatanyije na leta gukora jenoside rero icyo 2023 itegeko nshinga rijyaho ngira ngo ni mu bisobanuro honorable Tito yigeze gutanga kuri Twitter avuga uburyo inzira zabayo mu gushyiraho itegeko nshinga
bazengurutse igihugu baka ibitekerezo abaturage. Abaturage bavuga ko amashyaka yabateje ibibazo, bamwe bakanasaba ko yavaho. Ariko ubwo na FPR yari iyoboye inzibacyuho, ntabwo wayobora igihugu kitagira amashyaka bava gutsindaho. Ahubwo bazana foramu y'amashyaka, iriya foramu y'amashyaka. Ni ukuvuga ibibazo biri mu mashyaka, kutumvikana kwabo, gusangira imyanya kwabo, gusangira ubutegetsi kwabo, byibuze birabanza bigakemukira bikaganirirwayo. Bafite foramu aho ishyaka rifite ijambo, ngira ngo buri mezi atandatu rimwe rirayobora, buri mezi atandatu irindi rikayobora, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo nirifite abayoboke benshi, si ukuvuga ngo niryatse rifuti ku butegeko ry'iri ku butegetsi. Ngo ni imbera kuri ngo nibitoya nirihe nirihe, abafite ijambo ringana muri foramu, icyo kijya ku ruhande. Ariko se noneho abaturage bazatanga ibitekerezo gute ku bibazo bafite? Amashyaka arahari, ese batayarimo? Dufite intumwa za rubanda se? Abari muri sosiyete sivile, abari abaturage basanzwe bazatanga ibitekerezo gute? Ese leta yizicara gute ngo yinegure? Kuko ati duhe ndi babandi bari mu foramu niba basangiye ubutegetsi, hari amakosa bashobora gusangiriraho, bashobora guhuriraho, bazicara hasi ngo bi cross checking gute, bikorere introspection, birebemo imbere. Niyo rero spirit y'umushyikirano, ubona ko hari ibibazo bibarizwamo, ugasanga abantu bose byari bibitse basa naho bari bahwekereye. Ubona ko habaho kugira ubwoba bwawo abayobozi, burya kuva mu kwa cyenda buri muntu aba yibuka mu ndebere imyanzuro y'ubushizeho ibitse, yaba avanaho ivumbi aba yibukura. Ubu ngubu hashize n'imyaka itatu itaba. Ivumbi ryari ryabaye ryinshi. Uvanaho ivumbi ureba ukabona barazenguruka bari inyagambura, ku buryo ubona ni ikintu cyiza kamera. Ako buri yenda tutarinjira no mu kiganiro nyirizina, umushyikirano utandukanye he n'umwiherero? Umwiherero w'abayobozi ni exclusive yabo, kamvuge gutyo. Tandukanye ikintu kiri mu itegeko nshinga n'ikintu bashobora gukora cyangwa ntibakore. Umwiherero w'abayobozi perezida ashobora gutumira abo ashaka. Ashobora kuzamo na perezida w'ikindi gihugu nibyo, agasuhuza abantu, sibyo? Bashobora gutumira. N'ubu butumire bwo mu mushyikirano ntabwo navuga ngo urutonde ruri fixe rurahari, bashobora gusaranganya bakurikije ibyiciro byose bigahagararirwa. Kuko ntabwo itegeko nshinga rigena abazawitabira, kuko rivuga abayobozi bakuru b'igihugu, abe inama y'igihugu y'umushyikirano, bakagena uburemere nyine bw'ibiro by'abantu bafite. Yenda ikinyuranye n'itegeko abadukurikirana baze kunkosora, ariko umushyikirano utandukanye n'umwiherero w'abayobozi. Umwiherero w'abayobozi ishyaka riri ku butegetsi rishobora gutumira abo rishaka, rishobora no kudatumira abari muri foramu, rishobora kugira umwiherero w'abayobozi ugasanga Frank Habineza ntariyo. Sibyo, hashobora gukorerwa ajenda biterwa n'icyabaye, nka perezida yababaza ati Bakira ari hehe, bugacya bamuhamagaza atanga n'ikiganiro. Urabiherero navuga ko n'uwa nyir'urugo, ni nk'inama y'ubukwe. Utumira mu bushaka. Inama y'ubukwe utumira mu bushaka ukurikije icyo zagufasha mu bukwe. Ariko umushyikirano mu bukwe rusange bw'abanyarwanda bose, nabo babona bakora site, nubwo turi gusaba ko zajya ku murenge kurusha uko bajya ku ntara, bakafata amafaranga y'igihugu, bari abantu rimwe na rimwe batari baze n'ibibazo ubona bifitiye, babonye nk'ibibazo byabarijwe Rubavu, ntabwo ari wavuga ngo ni ibibazo, wavuga ngo ni iby'iburasirazuba bwose. Abikayonza barakoze, ab'amajyepfo nabo ni abagisagara biganje, kandi site yari yantuze yari y'intara. Igicumbi ni abanyicumbi bagize, kandi site yari y'intara. Navuga ati umwanya uba ari muto. Umwanya uba ari mutoya, ariko hagomba
birashoboka ko habaho inama zitegura umushyikirano n'ibibazo bishobora kubazwa biremereye. Ibyo birashoboka cyane. Hakabaho inama zibanziriza umushyikirano, abo mu mashuri bakavuga ibibazo byabo, abo mu buhinzi bakavuga ibibazo byabo, abo mu baturage basanzwe bakavuga ibibazo byabo, mu butabera bahenahe, hagakorwa nk'urutonde rw'ibibazo 200,250 biri mu mushyikirano abayobozi bashobora kwigaho. Ariko aho umushyikirano utandukanira n'umwiherero nakubwiye, imwe ni nk'inama y'ubukwe, uwo ni umwiherero, sibyo? Aho nyir'urugo ashobora guhamagara abantu abona bazamufasha mu bukwe. Yego, ejo ndi hari inama y'igihugu y'umushyikirano ku nshuro ya 18. Inshuro 18 zose zirashize, ni nyuma y'icyorezo cya COVID-19 cyatumye muri iyi myaka 2-3 utaba nkuko byari bisanzwe. Ibibazo byari byinshi. Byari byinshi, abantu bakavuga bati ikibazo cy'umusoro na His Excellency igeze gukomozaho, ikibazo cya transport, ikibazo cy'ibiribwa, hanakozwemo n'impinduka yenda tuza no kubigeraho. Ni iki kintu cyari giteye amatsiko muri iyi nama y'igihugu y'umushyikirano y'uyu mwaka? Urumva harimo uriya abayobozi bazi kwikingiza. Ariko ikintu nashimye ni uko uburyo iki kibazo cyakemutse bushobora guha umurongo n'abandi nabo. Sinzi nawe icyo kintu. Niba ari kiriya kibazo cya One Stop Center, bakavuga ngo abantu barasiragira, urava kuri ugiye kugemura nk'ibintu hanze, uraka ibyangombwa uranyura rura, uzanyure RBC, uzanyure RBC, RBS. Yes, RSB. Ubuziranenge. Uzanyure mu bya ICT niba ari iby'ikoranabuhanga, uzenguruke mu bigo bigeze muri 5-6 kugira ngo ni Denis Karera wabajije icyo kibazo. Yego. Uko cyahawe umurongo bishobora guha n'urugero n'ibindi bibazo bisanzwe bihari uburyo bwa yahabwa umurongo. Uko Kriam Kamanzi twaravuga ngo gaze yamushirage tubiriraho. Uko gaze yamushirana niko n'undi muyobozi uhicaye avuga ati mwubu utahasigaye yashirana. Umuntu akikebuka n'iki gipendinga bari barambwiye. Ntabwo ibibazo byose byaganirwamo. Ariko nk'ubu niba umujyi wa Kigali waducitse utatubwiye akajagari uko gahagaze, ntabwo baba bizeye ko mu mwiherero uzacika muri ya nama y'ubukwe. Sibyo, ntabwo baba bizeye ko perezida nasura akarere. Uriya mudamu wa Minefra watubwiye ko leta ngo igiye kugura bisi 300 ikazihabikwa, ntabwo tuzabyibagirwa. Icyo ni icya transport. Icy'umusoro nkeka ko ari abasaba, ari abavuga ibibazo by'umusoro ntibazi icyo bashaka, na Roveni nk'izi icyo yakosora. Uri ni ikibazo kikiri. Avuga ko umusoro uremereye. Uremereye se ukurikije iki? Ukurikije uko byari bimeze mbere. Iyo ikibazo cyawe kitari kiriya mu byo bita advocacy, ugomba kuba uzi icyo usaba. Dufite imisoro y'akajagari. Kavuge nka bimwe mu bibazo birimo. Dufite imisoro y'akajagari. Sibyo? Ku buryo ushobora gusorera ibintu 5 kandi n'ubundi kigega ari kimwe. Usanga konti ni zimwe. Kuri gusora ibintu 5. Niba imisoro icagaguye, ese icagaguye kubera iki? Kugira ngo utazamenya ko wasoze menshi, kugira ngo utazamenye ko byagenze gute. Abafite akajagari kagombye kuvamo mu misoro. Niba kirema ufunguye DC Limited, DC TV Limited, ukaba uzi ku kwezi mbazwa uyu musoro ngo udekarara gutya. Ariko bizajya mu muconco. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, Rwanda Revenue ntivuguruzwa. Uribaza, ubundi muri business habamo ibintu bibiri. Muri business theory ni ukuvuga iyo uri muri kudiringa n'umuntu, umwe aba ari igitunda ari inyoni. Kandi ni inyoni zigwa mu giti,
ntabwo ari igiti kigwa mu kigwa mu nyoni. Buriya niba ndi buguhe ikiganiro ugomba kunshakaho nicyo gihe ndi igiti uri inyoni. Ariko kuri 22 niba ngushaka y'icupa nijya uguhiga ndi ku ijwi ubwo ndafatiye ya pisinze fata ubwato mu kivugo usage ku ijwi kuko ni inyoni ubwo mba nabaye inyoni ngiye kugwira igiti. Mu bucuruzi rero Roveni yamye ari igiti abacuruza ari inyoni biracuritse. Roveni yagombye kuba ari inyoni abacuruza ari ibiti yagombye kuba yumva ibibazo byabo kurusha uko ibakangisha amande n'ibihano. Ibi ndabivugira iki? Iyo ukora declaration system yabo igapfa ntabwo bishyura amasaha yapfuye. Bura niba bavuga ngo mudeklara ku ikoranabuhanga ntabwo mujya kuri Roveni bagombye kubara amasaha yapfuye hagati ya mbere n'iya 15. Ayo masaha yaba ari 48 bakongeraho iminsi ibiri. Yaba ari 5 bakayongeraho bikazangira saa 9 z'ijoro. Ariko ushobora kujya kudekarara saa 11 bigapfa ugasubirayo bigapfa ugasubirayo bigapfa saa 6 n'umunota umwe bigakunda amande tayari ntaho wabaza. Icyo ni kimwe. Bari bakwiriye gushyiraho iminsi ya deklarasiyo dedilayini ya deklarasiyo na dedilayini yo kwishyura zigatandukana. Deadline ya declaration niba kwishyura ari buri bitari biri mbere y'itariki 15 n'urugero umusoro ku nyungu n'ibi bya TPR n'ibice byose byo guteganyiriza abakozi kuki batagena ku itariki yo kudeklarara ari ku 10 iyo gusorika bakuri 15 yanyu hagati mu kudeklarara byibuze bafitemo ibibazo bakabaza. Yego. Ariko fakture yawe igira ikibazo ku munsi wanyu ukubura aho ubaza naho ureka kandi nta bujurire. Uri gushyiramo fakture ntijyemo kandi warero neza ugasanga ni ikoranabuhanga ryawe ripfuye. Icyo ni kimwe. IBM bari gutanga ntabwo ziri end user free entry end user nuzakoresha ikintu bwa nyuma azabana gute nacyo. Niba ugiye gukora telefone sibyo bakora ku buryo uzabana nayo bwa nyuma uzasobanukirwa uburyo ikora bimwe ukagenda ubyiga ariko ikimenye ukaba ukimenye ni fwa pour tout kandi ugasanga ibiri kuri iyi ibiri kuri Infinix nibyo biri kuri Tecno nibyo biri kuri iPhone ugasanga harimo ikinyuranyo gitoya. Ni ugufasha abantu kumva niba ari imodoka uzabana nayo gute mu mikoreshereze yayo niba ari mashini kuyimanevura biteye gute. IBM za Rwanda Roveni zaba ziri muri mashini zaba izi bari kuza bakaguha kantuza ntabwo ziri free end user. Wihaye gutanga buri muntu wese uje ubundi nasaba ko ni watse fakture kuyidekarara bitari ngombwa ko wayiguha yujeho tini namba yawe fakture ikaba ifite nimero muri sisteme yabo ngiye kuyidekarara bikagira kuko ushobora gutanga fakture niba uri nko muri alimentation uje wese uramutse umuha fakture zirazo muri mashini. Serivisi kumuha serivisi biratwara amasegonda 30 kumuha fakture bitwara iminota 3. Itanu. Hari n'abajya bazisiga batukazi. Zirazo se n'ingaruka z'uko ikoze nabi. Ariko uramutse uhita umuha fakture y'akagenda akazabasha kuyidekarara ibyo kuri kodinga abakiriya kuri kodinga iki n'iki bikavamo byaba bifasha kurusha. Ikindi nanone abadekarara bahura nabo. Fakture watanze ni ukuvuga umusoro wakiriye iyo wibagiwemo n'imwe niba waratanze 5 ukadekarara 3 izindi 2 ziridekarara sibyo ariko wowe
iyo waguze ibintu bitanu fakture ebyiri ukazita ntago zishobora kwidekarara urumva revenue iracyari igiti sibyo mu misoro ubwo ni abato batoya abanini nabo bafite ibibazo byabo niyo mpamvu nakubwira inama y'umushyikirano nkakura ntabwo yakwiga ku bibazo byose n'ibishamikiye ku ibyo bibazo byose hari hakwiyeho uburyo bwo kureba mu byiciro binyuranye n'ibihe bibazo bihari bikaba recorded n'ibisubizo bishobora gutangwa nabyo bikaba recorded ariko inama y'iminsi birahure mu bantu bangana kuriya ntabwo byakunda gusa imirongo migari uburyo ibintu biba byakemuwemo undi muyobozi uz'ubwenge ashobora kuwukoresha undi muyobozi ushuze ubwenge ashobora kuwukoresha nicyo mbona yego reka tuwinjiremo noneho tuwinjiremo cyane cyane tugaruke ku kintu cyitwa ubuhinzi n'ubworozi amajyepfo baravuze ati habaye amapfa ndetse n'imvura ntiyagwa nk'uko bikwiye abanyarwanda ibiciro ku masoko birazamuka umunsi ku wundi mu nduva ari mu burengerazuba bavuga ko imyaka iri kuborera mu murima nyamara abandi bo ku rundi ruhande bataka inzara ukabona ko harimo ibibazo runaka ndetse kimwe mu bintu byari byitezweho no muri iyi nama y'igihugu y'umushyikirano nacyo cyari kirimo kuri pano yabaye ku munsi wa mbere ndakeka ari umunsi wa mbere n'atari wa kabiri umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi Idefonse yari arimo ari gutanga umurongo mugari ku byakosorwa aravuga ati rwose leta igize iki kaduha 10% rya bije y'ingengo y'imari y'igihugu yaravuze ati leta niduha 10% ndamukotinga hanyuma ibindi mu bitubaza nyuma y'amasaha 48 agirwa minisitiri mu buhinzi n'ubworozi niki kintu mu byukuri yenda nk'umuntu urebera rubanda cyase ufite ukundi kunabireba ni kibazo cy'ingutu kibangamiye igihugu oya nuko minagirisha igikira abajura biba abaturage hano n'amafaranga asaba n'undi nabazaya aho ndashaka kuzasura imirima ye kukundi minagri nabonye ku mibare yahabwaga 5% ndaki ndashaka kuzasura imirima ye nkareba buriya baravuga ngo hari ugukoresha bike ufite ukagera kuri byinshi no gukoresha byinshi ufite ukagera kuri byinshi kuko hanamuga n'isi nibaza ko imyaka ikuborera mu murima bisaba amafaranga urumva hari ikibazo dufite ibyo nakora ngo minagri yagiye ikorana n'abantu biba abaturage amafaranga ari gusaba niyabiswe abashoramari mu buhinzi bagombye kuba barazanye ariko baje ari ibirondwe ku baturage ntabwo ushobora kumbwira ngo ushinze uruganda rw'imyumbati rutagira imirima y'imyumbati yego gusa uwashoye imari yihe genda aho ngaho guciye mu ijambo wa muturage w'ikayonza Gicumbi avuze ati dufite uruganda rw'amata ariko nta mukamo urayenda ndaza kumugarukaho sibyo ntabwo bavuga ngo uraje ngo ushinze uruganda rw'ibisheke nta mirima rw'isukari nta mirima y'ibisheke ufite wari bwumva uruganda rwa kabiri rugira ibibazo n'abantu ngo by'ibisheke bamaze igishaga bakitwirukanamo banditse sikiributi neza uzumve rwose duhura na bisi duhura n'abazuri n'ibimodoka bipakiye ibisheke abantu barurira babihaho udutiza ibyo guhekenya babitira ikagenda babitira kandi nacyo ziragerana n'abaturage uteretse uruganda hagati mu baturage ngo rwenga inzoga rutagira ibitoki urushumurije abaturage ushyizeho inkera gutabara zirinda ko biyengera urwagwa zirinda ko bagurisha ahandi zirinda ko abana babo barya imineke zirinda ko banywa umutobe urujyanye ku bijyanye ku ruganda ruri gusohora urwagwa umuturage adashoboye ubushobozi bwo kugura bagatangira kwenga isukari byibuze buriya nkunda inyange cyane njya mbisubiramo inyange iragenda igafata amata ay'igihumbi ikagira n'ayo mu cyuma y'iritiro ya 500 biriya nibyo bita shiyaredi variyu birafunze n'ibimodoka bigenda bitanga amasuka biriya nibyo bita shiyaredi variyu abantu bakeneye amata
ako si bafite ubushobozi bwo kugura ayanyuze mu ruganda oya reka dushake n'uburyo tuzana nanda ahendutse ya buri wese hitwe 500 iraguritse rwose wowe ushaka ibiri ho ayizo wowe niba ushaka ibiri ho RSB niba ushaka ibiri certified inusu ni igihumbi Heko umuturage utazi nibyo ngibyo. Nibyo ngibyo. Niri uzumva terime ya Airtel ngo abanyarwanda bakwiye ibyiza. Ikaguha uturuza twamagana biko guhamagara ika yasarura gake gake ya. Utashare de vari. Inganda zo kwisi zagenda zikore iPhone ya miliyoni 1,500 z'ebyiri zikore na Infinix ibihumbi 200 iziguha serivisi zijya gusa neza izindi ziyongera usange ntuzikeneye cyane ntuzikenera cyane uhinduye icyiciro cy'ubudehe ugeze kuri rugera bifu tayari ariko uzi ko inganda ziri mu baturage ziri kugura umusaruro nka matiere premiere ziri kugura umusaruro nk'ukenewe mu ruganda ngo babone gukora umusaruro kandi ku muturage ni produit fin nicyo minagiri yakoze ayiri gusaba yari kuba yarayasabye abashoramari imbere y'uko ibaha marisansi kugiye gushinga uruganda rwenga urwagwa waruhinzeho urutoke kuko Rwanda rwose ntiruhinze cyatwereke projet yo kuruhinga cyangwa yo gufasha abahinzi yego inganda z'ibyayi buriya nk'inyaruguru ngira ngo aho hari inganda z'ibyayi ujyana cyangwa bakaguha amafaranga yo guhinga bakaguha imbuto nacyo bakakugurira umusaruro ariko inganda ziba zifite naho zihingiye yego hazo ku buryo icyo cy'abaturage kibuze barafite rezervisi ni ukuvuga uri kugura abaturage umuturage ari kweza umuceri uruganda rw'umuceri ruri buhingisha abaturage rugura umuceri udatuneye kuri 250 nakenera uwo kurya bamusabe 800,000 bamusaba ibiro bintu uruganda rw'imyumbati icyo ni hagati ya 50 ikiro cy'ifu gisohoka ari 1,000 njye mvuga ngo izi nganda ziruzagwa dufite zadushyiriyeho utubari n'ibinyange ikora akabari k'amata uruganda rw'urwagwa rwabura gute gukora utubari tw'urwagwa mu midugudu nitumwe bikangwe kwagari ukagenda rukenga bisanzwe ukazana amakonzi uburyo rwo kubika urwo rwagwa rw'umwimerere n'abafite abashyitsi nka ruguru ariko abaturage bikwangari biri butumare ikibazo ni minagiri yagombye kurinda abahinzi minagiri ntigeze irinda abahinzi yabashumurije ibisambo ushyize uruganda rwa kawunga ibigori wejeje biri wagombye gukora investisema mu bigori ugakora investisema mu ifumbire mvaruganda mu ifumbire isanzwe ugakora investisema nubwo wabwira abantu ngo washoye mu ntuza washoye mu buhinzi twicanye bari muri PSF baricaye bafite inganda zikomeye ariko zicumetse ku maraso y'abaturage ku byo by'abaturage izo nganda uraje ngo ushinze ivuriro baguhaye icyangombwa ngo uri umushoramari mu by'ubuzima mu Rwanda utuzaniye abaganga uzi ko dufite ikibazo cy'abaganga uri gucungana n'uwo CHK n'uvuye CHK nawe ari CHK agatima kari iwawe ari kwandikira umurwayi CHK hari mesaje iri kuza ufata ibizamini muri riravuriro bagufata ibizamini yagirayo ati hano babifashe genda turahwaza guhura ku rindi vuriro tubyenterepurete hanyuma imiti nzayikwandikira hana kuko buri murwaya muryaho washoye imari gute niba utarazanye abaganga mu buvuzi washoye imari gute niba burindiri yari abazengurutse Faisal abazengurutse Kanombe abazengurutse CHK washoye imari no kuvuga niba hari ubuswa bafite muri xita ntibuzanahinduka ko badafite abo kwigiraho niba hari umuntu barwaye ku mukondo agapfa bamubaze ku mukondo muri CHK agapfa
nundu za urwara ngo ahinduye ivurage muri gigenga zahura n'abandi bamwiciye se kamazina nyihorere n'icyo kibazo kiri no muri Minagri ari gusaba amafaranga batweretse ya mbere icyo yakoze dufite ibimashini biryamye hirya no hino mu gihugu yego by'ubuhinzi ariyo n'amafaranga yabigenzeho uzinjira muri Minagri usangemo ngo proje y'imihanda Minagri ikora imihanda gute akora neza ugasanga bawize neza ngo no kugeza umusaruro ahanaha ahanaha umuhanda ugakorwa yego ariko wazawureba neza umuhanda ugasanga urimo ibibazo uragize ariko ikibazo gihari nuko Minagri ikibazo cy'inzara dufite porcentage nini iri kubiswa abashoramari mu by'ubuhinzi nyamara ugasanga bacumetse ku byuya by'abaturage nashobore tubireba nashinga uruganda rw'urwagwa twereka urutoki nibyo umujyi uriya mudamu w'igisagara yabajije dufite ikibazo cy'ibyuma cy'inzoka z'ibyuma ziri mu ducupa dutoya aho gukora shared value y'ibifite akamaro dukora shared value bya bintu bihendukiye buri wese kuko buri wese akeneye ikintu cyiza buri muntu wese akeneye aka whisky gin arakeneye gin ariko ibyuma buri muntu wese akeneye ngo urwagwe ngo nokongera agaciro k'umusaruro ariko kukongera agaciro k'umusaruro kagatesha agaciro k'ibyuya by'umuturage inzara mu baturage hano ishingiye ku yeze ibigori akabyoreza ku ruganda umusaruro akaba ntashobora kugira kubigondera amafaranga atagira icyo agura atanagura na bya bindi bamuguriye sibyo yeze umuceri bakawujyana wose ntemere gusigara n'uwo kurya yego kandi uvuye mu ruganda ntafite ubushobozi bwo niba ari uruganda rw'umuceri kuki rutasya umuceri uhendutse wakugace aha Bugarama bagaciteka ko umuturage wa Cyangugu cyangwa umunyarwanda wese uzabona Bugarama umutanzania ugera mu Rwanda uhendutse gute ni dumping bakora se dumping rise no kugurisha ku giciro gito ibyo ohereje hanze kurusha uko bigurisha uruganda ruri nuko wagera mu nk'iburundi ugasanga amata y'inyange arahendutse kandi uko agura mu Rwanda ubuyapani bwajyaga bibikora nicyo cyabukijije Buri wese ashaka produit yo mu Buyapani ugasanga ibyo rugurisha hanze birahendutse kurusha uko biguri wabona imbere mu gihugu sibyo umutanzania ugera mu Rwanda ugahinduka kurusha wa Bugarama kuko wa Bugarama bashyiramo ibintu byinshi tutanakeneye ushaka umutanzania nawugure ariko Bugarama nibanze tugaburire abaturage ba Bugarama n'abanyagihugu gikomo nibanze tugaburire njyewe nejeje umuceri mu gihe mukiri mu gishanga ariko umuceri nejeje uzava mu ruganda uhenze kurusha uwavuye muri Tanzania bimari iki kuwuhinga amafaranga bampaye ntacyo agura kandi umutima wanjye uba mu iyo mirimo byibuze ntibari no kungaburira ngo nkore ibindi ufite ikibazo dufite cya Minagri amafaranga iri gusaba ni isaba biswa abashoramari abiswa abashoramari abashora imari tuyibone uruganda rw'imyumbati rwihingira imyumbati urw'inzoga rwihingire ibitoki urw'umuceri rwihingire umuceri kandi niba rukongera agaciro ibikomoka ku buhinzi tubanze twihaze tubanze twihaze naho kuvuga ngo uruganda ruri mu Bugarama ruzohereza umuceri muri Thailand inyamasheke bashonje inyabihu bohereje uruganda rw'ibirayi ngo rusya amafiriti ngizukuri rugira imirimo ruri burebe y'abaturage njya mbigurira abantu
usanga agapaki k'amagarama 600 ubanza ari bibiri ari bibiri ntabwo uzumva rero ibisubi birayi baba baheze basenye si byo urwa soya Nyagatare rugira imirima ya soya meya afasha abaturage abahingishije soya amaratari ibyo bashakaga bwo guhinga cyacyo se mu minsi yashize si leta yakigaburiye hari imyaka yashize leta irakigaburira abaturage barahatiwe guhinga soya y'uruganda wajyanaga uruganda niba udashobora kwihingira soya wari ukoreye icy'abaturage cyiza uretse gucumeka ku byuya byabo icyo kibazo cya minagri kiranakomeye ikindi gihari ifite batavuga ni imikorere ya Minaroc. Minaroc ikingirije izindi minisiteri yego ni igihu rwose Minaroc ni igihu ku zindi minisiteri. Minaroc ntabwo yagombye kuba iri muri implementation, yagombye kubireba niba ibyo leta yemerera abaturage babikorerwa, niba ibyo leta yahaye umurongo Minagri izakorera abaturage kare niba babikorerwa. Agoronomi wa Minagri ku karere agaha raporo Minagri, agaha kopi meya, meya akamubwira hano wabeshye ibigori si byo mwaduhaye, izi nka zagira inka izapfuye sizi, ariko inka ziragenda ni akarere kazikurikirana ugasanga raporo ku zapfuye n'iziriho ntisi kimwe. Ejo bundi muri covid umuturage yaragendaga akajya kwishimagiza agasanga akarere karamushimangiye ariko njye sinshimangiye kugira ngo batage raporo iryoshye ejo bundi kuko minisante ntabwo iri kumanuka ngo igere hasi hari aho biri kugarukira santire do sante n'izo turere opitari z'uturere n'izo turere hari aho igarukira bose bakikingiza ngo batiteranya na me na guverineri gusa ukuntu byakemutse ubu hari abahoze ari abameya bagiye bamanuka mu turere tumwe na tumwe babonaga ko tubeshya imibare bajya gukurikirana ikibazo cy'ikingira nibo bitangiraga raporo irifi yabo ese yose ndabo standard ni abayobozi babiri abagiyeho niba umuntu ari kubeshya ko yakingiye abaturage bavuga umuturage yarazaga akaza kwishimangiza bariho muri mashini agasanga arashimangiye yatuje kugira ute uje kugira ute ko mbona wishimangiza ati ndarengana naho nahuriye nabyo ugasanga yashimangijwe ikidashimangira ikindi hari amoko y'ingingo rero Minagri icyo ntiyakivuga ariko kuba Minagri polisi zizayo z'ubuhinzi ziva iwabo bakaziha Minaroc ngo nimujye kutureta kudufasha ni ikibazo Minagri yagombye kuba imanuka ikigerera hasi hasi ku kagari aho akaba ari umukozi wa Minagri ufite uwo ku murenge ufite uwo ku izo nzego zikaba ari inzego zubatse ariko igihe cyose tuzabona Minaroc y'implementinga kandi raporo zayo zikayisaba kwirengera ko nabo basabwa kurinda ibyo bagezeho rero abazwa batakingiwe arabazwa inka zitabyaye arabazwa agira inka icyo rero nacyo ntibakivuga ikindi mbona ni uko twananiwe mu Rwanda umunyarwanda ry'iki inkono y'umunyarwanda ibirimo iki bari ibintu tuvuga ngo ni made in Rwanda ni tutabasha kudefinisi icyo tuzashira kuko irebye inkono y'umunyarwanda usanga ari ibicira atetse ni ibicira to gusa inkono irimo umuceri irimo ubuto irimo ibitunguru irimo inyanya irimo amashu intoryi twananiwe kuvuga ngo iyo usuye urugo rw'umunyarwanda uharya iki ngo tujye promoting tugihe imbaraga tugihinge duhakishwe ko kiburira no mu mirimo sibyo usuye umunyarwanda kwakiriza iki
ibiryo biri basic mu Bushinwa ni umuceri. Umuceri nicyo kiryo kiri base. Uganda ngira ngo ni kawunga n'igitoki. Bakamekinga shobora ko bitabura. Bitabura. N'abashakashatsi muri labu yaho ya Uganda. Nicyo baba bariho kwigaho. Muri labu ya Uganda bagakishwa ko ikintu kitwa ikigori kibayeho mu mahoro adashira. Ikintu kibayeho mu mahoro adashira. Ibindi ni inyongera. Ibikomoka ku nyama ni amata n'inyama. Ku nka. Bagakishwa ko bafite inka z'inyama. N'iz'amata. Bafite n'iz'amata. Mu Rwanda umunyarwanda umusuye iwe. Ateka iki. Kukivuga uti ngiye gusura Yozefu byanze bikunze ndaharya iki ibindi ni inyongera. Ku buryo icyo akaba nk'akakana k'ikibagabaga akandi kakabwiye ngo baburaye ubwo kuko mwabuze n'ifiriti. Ngo mwabuze n'ifiriti koko. Icyo minagiri ntiragikemura. Igihe cyose utazagikemura inzara izakomeza idukubita. Nibyo bya bibazo byo kuva niba mu Bugarama hera umuceri. Ikiryo cy'ibanze cy'umunyabugarama cyagombye kuba ari umuceri. Ariko nafite purchase power yawe. Ugashobora kuwugura. Yes. Mu Bugarama ibishanga byose bihinga umuceri bagombye kuba beza umuceri. Woroheye ku giciro cy'umuturage waho rukaba ari uruganda rw'abaturage kurusha uko ari urwa Amerika cyangwa Uburayi aho tuzawujyana tukabanza tugaca inzara mu gihe tugica inzara ibigo by'amashuri bikabona uwo muceri byibuze bakavuga ngo ikindi kiryo kizaza ari inyongera. Umunyarwanda muke ubwo ni ko Nyagatare mwicaye mukavuga ati n'ibigori bifite ikibazo turapfuye. Yego. Amajyaruguru ibirayi tukavuga ikibazo cy'ibirayi turapfuye. Yego. Sibyo. Amajyepfo ibigori birahera, ibijumba birahera, imyumbati irahera. Bakicyo kavuga abaturage barejeje. Yego. Ubundi gusya amafiriti. Kunoza bura ni nko muri futu. Ntabwo futu babara amajongere wakoze, ntabwo babara. Minagiri muri jongere. Muri taktike na tekinike. Taktike na tekinike. Iri muri kufura zifite isuku. Ikibagirwa amanota atatu. Nayo. Amanota atatu ku muturage ni ukurikiza. Yo kuba ngo yari akanyamari ifirite riki. Muri za jongere. Nk'uko inyange ihagaritse jongere. Ikashyira ku cyuma. Kabisa. Njyeyo n'ijaga nkavoma. Ndi mu nsukirayo nshoboye kwishyura. Kuki inganda z'umuceri, izi nganda za kawunga z'imyumbati zahagarika zitahagarika jongere. Ariko ibintu babasaba ngo babahe ibyangombwa ni kuri standard z'i Burayi ntabwo ari standard z'igifu cy'umunyarwanda. Kigishonje kigihera ubusa. Twebwe abakuru ibifu byacu biratwubaha. Wigeze kukizengurukana amashyamba ya Kongo. Wigeze kukirana mu ikambi y'ubuhungiro, wigeze kukibana mu gihuru, wigeze kukibana mu ishyamba urwana, wigeze kukibana mu birunga. Sibyo. Ariko sibyabana turi kubyara. Yes. Ku biri kuri standard. Mpuzamahanga. Ku bitari rosa. Ku bitari ibyacu biri hybrid. Yarumbuye agakira usya n'ibyakira bisa. Rero niyo esheke ya Minagri. Niyo esheke ya Minagri. Kunanirwa kuvuga ngo Abanyarwanda barya iki. Tugishyiremo imbaraga. Tugishyiremo imbaraga. Niba na ngombwa ibikigendaho tubivaneho imisoro. Yego. Sibyo. Ariko bakibona. Minagri itanga raporo yivuga ngo inzara ni amapfa. None se amapfa akora kuvuga ngo ubungubu turashonje ariko tureze ubukurikiye. Hari ibyo twitaga agashogoro kera. Ako gashogoro yabagaho ibishyimbo biriho. Byararabije sibyo. Habura ibyumweru bitatu cyangwa ukwezi ngo byere ariko mo hagati y'inzara igakubita abantu. Icyo ni cyo bita amapfa. Niba ahantu hari izuba nta n'icyo bahinze bokeje uri kubyita amapfa ushingiye ku ki? Ko ari inzara yemwe. Ko ari inzara iri ku bwaguru. Igenda ibyara indi.
ufite ikintu cyo kutagira ikiryo mu Rwanda abanyarwanda bavuga ngo iyi niyo base mu nkono nasuye crema ndaharya iki sibyo iyo nesheke ikintu cyo kuzana abashoramari babaringa bacumetse ku byuya by'abaturage babanunuza paka iyo ni ndi yesheke amafaranga yarari mu buhinzi ntabwo twari kuba dushonje gutya nanuza na no kuba Minaroc ikingirije izindi ministeri zitabasha kumanuka nibyo bike ngo bigereyo iyo ni ndi esheke na Minaroc ni ikinguruke yego wabifashe ute se kuvuga ati avuze iyo ngingo nyuma y'amasangahe wari ministeri avuyeho wari umunyamabanga wa ministeri ubundi none se hari igihe mashami yajyaga yungiriza uvuyeho akajyaho cyo ikipe barayimo kandi nagiutsa arwitwa kamarade arwitwa ni kamarade nta mutoza yungiriza ngo agende mbere ye abagomba kuba muzika agasagarana ikipe iri defense yicaye kuri pano hariho arasaba bije ya minagri furu minisitiri twicaranye muri sare zitari zabunguye byarangiye nabaje abantu twicaranye ariko se ko fura hicaye afite ikibazo cya gripe ikibazo cyijwi yasaraye yari uruca abana ashize akanya baza kumuha aza ku interiveni yego ari kuvuga kuri hari ibintu biracuritse buriya ureba nyine ushobora kuvuga uti ntabwo ibi ariho hazari ntabwo ari gusa zishobora kuba zari zabunyweye na mbere kandi tugiye kubona byinshi buriya iyi nama nk'iyi irangiye habaho ibintu benshi begura nange icyo kintu nari kukigeraho ahubwo gato mbere y'uko tugera kuri ako kantu kuko tuba tukiri kuri pano undi munyamabanga wa leta muri minisiteri y'ibikorwa remezo minefra ati imodoka rwose twarazirambagije yaduhamije perezida yasohotse kandi koko avugisha pure nyinshi cyangwa se rozari irya pano yari yayisengeye hari ikibazo barora yamubajije cyangwa isiti perezida ati ibyo ntimubibaze paul banariruhukije cyane ariko nyine nabyo nta bihamba no ku bibazo bitari ibyabo reka nkoreje noneho gukoresha kwihamba n'abayobozi barakomeye retire ma parole burya mu nteko hari igihe uvuga ikintu bakumva kidahuye kuko ibyo bavugiyemo byose birandikwa rero iyo ukivuze bakagira ukumva se icyo uravutije retire ma parole icyo nticyandikwe icyo nticyandikwe iryo warivuze ndavuga reka nawe reka rero kubaga abayobozi ntabwo bihamba ku bibazo bafata n'ibibazo bitari ibyabo minefura ni ukubaka infrastructure ako kuba yahenda itahenda ni abarangura sibyo ni abarangura ariko ubundi ikibazo gikomeye KTN ya sosiyete y'abanyakoreya icuruza 4G yasinyishije u Rwanda kontra isa niyo Bralirwa yigeze gusinyisha umwami Rudahigwa ko bazacuruza byeri mu Rwanda mu myaka hafi 50 bonyine ubwo tubonye sikore ejo bundi akaba ari barafikanye ubwo tubonye sikore ejo bundi MTN yari yarasinyishije imyaka 10 ntawundi uhacaracara nubwo Tigo zaje muri za 2008 n'9 tukabona na za Rwanda Tel noneho ariko yaradukubise yaragaraguye yari isanzwe ikarita yo kwitaba no guhamagara no gukubita nawe uhagaze ku nyama aba nabo rero baraje basinyisha leta kontra ku nta wundi muntu uzacuruza 4G mu Rwanda uretse we turabyemera za Airtel za MTN n'izindi zose zicuruza 4G zishobora kwirangurira zikaducuruza ariko zitegetswe kurangura kuri KTN
Icyo ministri ntabwo yabivugiye hari ku kazi ko ni mahajyabu yabaye atanahari arajya kwishyura fagitire y'abandi gute se. Ibigire nazanyura inyuma avuga ati burya ariko byagenze. Noneho ministeri gute igurira imodoka noneho abikorera? Yabirana warabizi ko atari byo. Binakimbazaho. Atandukanye kujya kwa muganga bakabura ibinini bakaguha iby'amabara ku ndwara utarwaye. Yaduhaye ibyo tuba duhugiyeho. Nubwo gutekera abana uburingiti. Buriya ni uburingiti yaducaniriye. Hanyuma ku ikibazo cy'umujyi wa Kigali, ikibazo cya transfert. Abayobozi b'umujyi wa Kigali uburyo bawutekereza ni nko kumva umujyi ari ikimasa kandi ari isake. Mu bijyanye na transport ntabwo wafata ngo bisi zaturuka hejuru hariya Nyanza ngo ishyizemo bisi ipakira abantu ijana ngo ije mu mujyi Kigali ahantu urebesha n'amaso gutya biriya bisi n'ibyo mu mijyi njya mbivuga n'ibyo mu mijyi Kayonza ari karitsiye ya Kigali yego Nemba ya Bugesera ari karitsiye ya Kigali kwa Nyirangarama ari karitsiye ya Kigali Ruhango ari karitsiye ya Kigali hano bisi ishobora gufata urugendo yego hakajyamo n'abajya kure yego hakagira n'izisavinga baho hafi sibyo ako ufashe bisi iraturuka Nyanza iraturuka ikavuga ngo ije Remera ngo yihaye abantu ijana abantu ijana izabavana hehe ikavuga izababona mu gitondo baje ku kazi saa yine izabavana hagombaga kubaho bisi zijyanye n'uyu mujyi ntizijyanye n'uyu mujyi uzareba irimbi ryazo ikavuga hari akumurindi ngira ngo yego hari irimbi ryazo Kicukiro habaga irimbi ryazo imodoka itaramara n'imyaka icumi ufasha abashoramari bahaye kontra y'imyaka itanu ese iriya modoka izaba yiyamurutishije ubagurishije imihanda bazanye imodoka ako ntubahaye abantu tudateze se batugira bati urumva uko akajya kaba gato ubu moto buracaracaramo amagare acaracaramo abanyamaguru barakubita izapanya yego izapanya izapanya ntizigira ingano abanyamagare abanyamaguru ubu moto izabi no ku giti cyabo byose biracaracaramo nta mihanda ihari sibyo ikibazo cya transport ntabwo gishingiye n'abantu bafite inyungu zabo kandi zikomeye ariko nabo batakoze inyigo yazo neza y'uburyo bazazivanamo ntabwo wafata umuntu ngo umutegeke kugura imodoka bitwara abantu ijana mu mujyi nk'uyu ngo nurangize umuhe kontra y'imyaka itanu nunayimwongeza nta kizamara kuko imodoka yamutegetse ntabwo ziradabute ku mujyi wa Kigali yego sibyo ushobora kuba zitaranagaruza yenda bariberarije gutwara abantu nkagira ibyo nuzuza nsabwa nkagura asiransi yo gutwara abantu ariko niba akazi kanjye karangira saa cyenda kajya mu muhanda nkayacyura bazanye igisa na uba asore uwo natwaye uwo natwaye ntumumbaze wamugana sibyo ibintu byanafasha byo abantu ntwara mu byapa sinzi umubare wabo kubera gukorera mu byaro ntabwo njya nshaka kubantu burya mu cyaro iyo batagutega uba ufitanye ikibazo nabo baba bakurwanya kuko iyo uri mu cyaro ukabona abantu bari gutega uri diporomatika rubanye neza nabo uri rwose mubanye neza nabo ikindi ubwiye abantu kuzana amamodoka nibyo bakora ntubahaye abagenzi amafaranga twishyura ntabwo angana na serivisi dusabwa dusaba rubara uburyo bubiri niba umujyi wa Kigali ushaka kugikemura ukagurisha imihanda kuriya leta niyishyura ikinyuranyo bari abantu bishyurirwa amaturo bakoze boye kwishyurirwa abantu batwaye urumva harimo ibintu bibiri
baraba amabisi baricara mu gitondo bagatwara abantu abantu bashira mu mihanda bakaziparika kuko ntabwo yagitembereza kiri kunywa gusa kagiparika gaceceka kuko abantu yishyurirwa abantu barimo umujyi wa Kigali na Minenfura na Zarura bagennye uburyo bari abantu bishyurirwa amaturu bakoze kuvuga bisi gakata bakabara ati kugira ngo umuntu bakabara bagasanga bisi yandikiwe turu 15 muri kampani iyi n'iyi X ufite bisi 50 mukora muri iyi zone iyo tubibaze ngo abantu batagira ikibazo cyo gutinda ku byapa nuko byibuze ku cyapa haba hari bisi kugira ngo ibyo bishoboke nuko akora turu zingana gutya zikaba ziri mu nzira Jeremy muturage bazi bisi iraza sangahe ndagende sangahe icyo gihe igiciro cy'umuturage gishobora kwiyongera ko kuri kwishyurira n'uwo yahabuze yego sibyo ariko nayo ntabwo yavuze ngo ndi habu habura umuntu sinzi simpanyure yego niba leta ibona tudafite ubushobozi bwo kwishyura icyo giciro ikafasha ziriya kampani icyo ni iki icya kabiri ni kirakuzana igisa na Uber bakariberariza nibwo twanagenda mu mamodoka meza bamugana twaje kwa ufite imodoka y'imyanya 7 wava mu kazi ugatwara abantu barindwi ntako gafara ukagakenyerera ugatwara icyo upfa ni uko active machine irimo kaburi mu kazi niba ari umuntu wo muri karitsiye utuyemo wari ugiye mu kazi akabona umuntu wa active ariko kiriya kintu cyo kuvuga ngo uragurisha imihanda uratanga ngo iby'amatagisi na serivisi zitanga nabi sibyo rura nayo muri business ni igiti ntago ari inyoni abashoferi buriya bararize barahogoye sibyo uko byake ibindi rwose ntavuga ngo ntabwo bishoboka bimwe na bimwe ntabwo bishoboka kiriya yatubwiye n'intuza yadutekeye uburingiti ukoze bumve ko bitogote uyu mu nzara rw'abana barasoza kujya basinzira ugateka uburingiti kugeza bufashwe n'ibitotsi bugasinzira sa kindi kare byari kindi nawe rero sa kindi zawe byari kindi yego ku rundi ruhande umuyobozi wa RDB Akamanzi kwisobanura bisa naho bimusoba bimwisoba yabazwaga ikintu kiri kiremereye ira one stop center nabonye ese nashyirwaho nabonye itangazo rya rura irasiyo ni injuga one stop center yabikoze kuri harimo ibintu bibiri niba dukorana n'ibihugu mpuzamahanga mu bucuruzi n'iki hari ibigo twagombye kugira ahubwo ibigo byacu bitanga serivisi gute nk'iyi kanso y'abaganga irovias kuko turi muri East Africa kandi muri East Africa iravuga ngo umuntu azagenda akora aho ashaka n'ibyo bihugu yagombye kuba afite icyangombwa rero cy'uko kuko yahize atari indyogo nizo za ziriya kanso ubona twari urugero naguhaga abanyamategeko ngira ngo hari iki cya ELPD iri shuri rya legal practices ko hari amategeko ntabwo wabo mwavoka utararinyuze hari bice by'ubwa by'amategeko byo kwegzarisi byo gukora umwuga w'amategeko mu Rwanda utakora utararinyuzemo ntabwo nzi neza niba rirabarumonize ku buryo muri East Africa byabigusaba ariko ryakira n'abavuye mu bindi bihugu kuko hari added value ku gaciro kawe k'umwuga wize amategeko ariko n'ugiye kwiga uburyo bayashyira mu bikorwa ibi bigo rero by'ubuziranenge byuzuzanya n'ibindi biri hirya no hino ku isi u Rwanda ruba rucuruzanya narwo cyangwa ruba rukorana narwo ira one stop center RDB yahashyize byashobokaga ko muri RDB habamo amashami akora akazi
atanga n'ibyangombwa nk'ibyibyo bigo. Sinzi niba uri kubinyura. Ariko niba rura yateruye imeza ikajya gukorera muri RDB igitanga serivisi nk'izo yatangaga. Niba FDA yateruye imeza gusa ikajya muri RDB. Niba ubundi za processes zizabaho. Niba RSB yateruye imeza ikajyayo. Icyo bahinduye ni icupa naho umuvinyo uracyari wa wundi. Icyo bahinduye ni ukugabanya ibirometero wakoraga. Ariko serivisi mbi ishobora gukomeza. Sibyo. N'ubundi uzahava ujye kwishyura iki cyangombwa kuri banki. Uzava kuri rura usanga ukeneye icyo kuri rema. Rura icyo kuri kiguraya uradekarara gutya ukagenda wishyura uze bakiguhe. Jya kuri rema. Ujye ku wundi muryango wiswe rema. Ujye hagombye kubaho package imwe itangirwa ahantu hamwe ahubwo hakarebwa mu rwego mpuzamahanga izemerwa. Yes. Icyo nicyo cyarebwaho. Icyo kibazo rero cyari kiremereye clear kuko si we wabikoraho. Ntabwo ari minisitiri w'intebe clear ngo anyeganyeze amaminisiteri n'ibigo. Ariko se nanone kutamenya imyaka ikigo uyobora kimaze. Imyaka. Reka nkubwire ku kazi reka guha ku rwego hari ubwo uganira n'abantu ukabagaragura ahagana ngo ndi iwacu ngo hehe harya muri biro yewe ku kazi utangiye kwita iwanyu. Kubera igihe uhamaze urabona ko iyo akamanzi ushobora kubabwira ko urahagana ati ndi iwacu kurya atibuka igihe yaba atuye Kibagabaga ukajyayo tuyo hamwe ku kazi usanga ku kazi ye kandi waragiye warageze utinze ku kazi utangira kuhita iwanyu kandi nta myaka izwi uba ubaye iwanyu mbese iwanyu habaye imyaka ingana ariko psychologically yagize igitutu. Sibyo. Ni umudamu ikigo cye umenyereye success mu kigo cye. Yego. Success mu kigo cye. Bajya muri iriya nama buri muntu neri ze ziri tandi. Buri muntu imitsi iba yashyushye. Kuba rero perezida yaguhanga amaso n'abantu bari aho. Ikibazo cyabajijwe n'umuntu nka Denis Karera yize kuyobora polisi ukomeye umucuruzi rurangiranwa ufite sente ze bari abanyemari ntubaza reka mbakubwire bashobora kwicara bakaba bati umuntu ntabwo akiduha serivisi leta yagurana abanyemari nka batanu yabagurana runaka umuyobozi umuntu umwe uri kudindiza ibintu niyo yaba umunyemaru niyo yaba umunyemaru biterwa n'inyungu afite yahahinguka akavuga ati mfite ikamyo 200 zaheze mu nzira kwera ibibazo ibi n'ibi yahagira akavuga ati ibintu byose nari naranguye muri uru ruganda byarapfuye kwera ibi n'ibi uwo muyobozi akarokoka icyo cyoba cyo kutamenya izo serivisi b'impakite byageze kuri Karera gishobora kuza kuba atazi repertoire ya Denis Karera barimo abahamagara avugana nabo cyaza kuba yicaranye na perezida iruhande rwe cyaza kuba yicaranye mu bayobozi akaba ari highlighted cyaza icyo cyose cyaza icyo cyoba cyaza hakazamo ikindi kintu ari kubazwa ibintu adafitiye ubushobozi nkawe wenyine kuko biba bisaba kunyeganyeza rura bisaba kunyeganyeza FDA bisaba kunyeganyeza RSB bisaba kunyeganyeza rura izo mbaraga ntazo afite clear ntazo afite kandi biriya bwari ubwa kabiri uhora n'ikibazo nka kiriya muri biro politike niba nibuka neza babaje ikibazo cya karigo y'indege cya karigo mu mushyikirano cyavugwaga indege yavuzwemo nka gatatu
Kasi indege wazari yarateye abantu ubwo. Akira president indege yaraguzwe, karigo yaraguzwe. Ntibitaye kubyipakira. Yaraguzwe. Icyo nicyo kiracyari kibazo mu Rwanda. Karigo yaraguzwe ipakira iki. Ubundi cyari cyo ariko yaraguzwe. Byibuze nyakubaha yaraguzwe. Urumva hari nubwo kuvuga ngo umwana ngo noneho natsinze mate. Hari ababyeyi burya bagira amahane nubwo ari bibi. Bakubita abana bavuye ku ishuri ngo batsinzwe. Ni bibi n'umwanda cyane. Usanga umwana rero yagira amahirwe ati papa natsinze noneho. Nimwo kukubwira ngo ndakuruhutse. Karigo yaje mu nama yavuzweho nk'akagaye niba nibuka neza. Uwafataga ijambo ayivuga twaguze karigo twaguze karigo. Ibyo ipakira nta byavugwagaho. Na minisitiri w'ubuhinzi aravuga ngo twaguye ubuhinzi buhinzeho. Ibyeraho ni ibanga rya Muvara. Turacyahiga ubuso. Rero mvuga ko ntago narenganya Kiriya Kamanzi. Ibyamubayeho byabaho n'ukundi muyobozi. Yari inama iri Tandi kandi akabazwa ikibazo ubundi adafite ubushobozi nka ubwe atanafite ubushobozi bwo kumobiliza abantu kuko buri muntu n'ikigo cye aba afite ubushobozi ibibaraga byo kurinda ibyo yagezeho azi uwarura yaragiye wateze FDA uyobora FDA sazi yararembujwe nande uyobora RSB sazi yaragizwe nande uwaremazi yarazanywe nande ku buryo yavuga ngo ibigo byose ndabatumiye arabatumira nkandese ntabwo ari minisitiri w'intebe ariko ubu byavuzwe byahawe umurongo bari kwinyagambura igisigaye ni ukumenya niba biriya bari gukora atari uburingiti baducaniriye ngo dusinzire uzajya muri rema azajya kuri banki agaruke yuzuze agiye kuri FDA ajye kuri banki agaruke yuzuze noneho imikorere mibi ya biriya bigo kimwe gifite ubushobozi bwo kwanga icyangombwa wahawe n'ikindi abantu barazahaye buriya bari farike duniya abashoramari barazahaye umwe aguhaye icyangombwa undi araza aravuga ati reka reka harabura iki no korora ibibwana bya ruswa ibintu bihura n'abantu benshi hazaza ibibwana bya ruswa byinshi yego tugana ku musozo iyi nama y'umushyikirano ni bande itari busige bitewe n'ibibazo bahura nabyo ubona ibingira mose na kamose ni hari umuhanuzi w'ibibi bose ni barame buriya iyo uyobora ikigo ukabona abakozi baragenda cyane kiba ari ikibazo kimwe yuko niba ubona abayobozi nabo bavaho cyane kiba ari ikindi kuko ntago ngiye navuga ngo yero pepa ni nziza ko abantu mu buyobozi batirara ariko ni na nziza kureba icyo abantu bari kuzira ese abayobozi ba minagiri bose bari babi minedike kwigiza ba minisitiri uruhuri bose bari babi wasake bari babi sibyo hagombye kurebwa niba nta kindi kiganza kitagaragara gituma bari abantu badakora hagombye kureba umuntu ubarogera rabu niba iri hariya ko ari ubuhinzi abajyamo kuba barize ubuhinzi babwumva afite impamyabushobozi n'iki ko mu byo biga uko bazamuka bagenda biga na leadership bazira iki hagombye kureba uyu muyobozi kuvaho naveho yego ariko se bari kuzira iki bari kuzira iki kuki twavuga ngo igihugu gifite imiyoborere myiza muri rusange ariko ugasanga ikintu kimwe kimwe gifite ikibazo cy'imiyoborere biterwa n'icyo ashobora kuba kubavuga njya mvuga ngo ubutegetsi bugomba kuba bucometse ahantu hamwe nta kibusa bata rabu yagombye kuba icometse ahantu hamwe ariko niba hari umuntu mu rugo yaka ku muriro ucomekaho ugira gute rimwe na rimwe ugasanga ahubwo deje wayo yabuze umuriro arakonje birangira nyine hajemo sabotaje rero mpamya ko hagombye kureba igituma abayobozi aha n'aha mu bigo ibi n'ibi biri specific bahora mu manegeka n'undi uzajya hazavaho warabuje ubundi yamazeho ukwezi bamuhaye ukwezi kumwe aragiye hagiye undi
rero harimo utuntu nkutwo amya ko hari abantu bafite influence nini ku bayobozi kandi bibereye mu ngo zabo bibereye mu buzima bwabo kandi ibyo bakora bitari mu nyungu z'igihugu bitari mu nyungu z'abaturage kandi bakabikora bihisha utanabamenye n'umunama hari utatinyuka ngo uvuge ngo ikibazo iki niki kuko utazi niba umwanya wawe uraraho ikindi nanone tukagira abayobozi bafata umwanya nk'amakiriro akibagirwa ko ari serivisi bamuhaye ngo aha abaturage ku buryo ahora arengera intebe kurusha uko arengera inyungu z'abaturage ariko nanone wanamwumva niba umuntu arakubwiye ngo nzakugira meya kandi koko kamuba uragiye barakwenga runaka nibo batuma bagitifu w'umurenge uragiye uramurebye kandi koko kamuba narakubwiye atari kwakushyira muri njyana kandi koko kayijyamo wane ibyo bibazo twibazaga mu rubanza rwa Bamporiki ntabwo ari muri domaine ye ariko ibyo yaririye ruswa byarabaye ntashinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali ntashinzwe inganda ntafite imfunguzo za ribu n'iza kasho ariko yaririye indonke ngo afungurwe yarafunguwe uwo yaririye indonke ngo uruganda rwe rufungurwe rwarafunguwe dufite ibiganza rero bihishe bibiza icyuya bariya abayobozi kugeza igihe rero pepe isohokeye leta rero system buriya mu rwanda amahirwe tugira system iharanira icyiza nigeze nkubwira mu kiganiro ngo tuyobe n'abarevolisiyoneri kandi abarevolisiyoneri ntabwo bayobora igihugu baragihindura ntabwo bayobora abaturage barabahindura ubayoboye ubababwira mwiyizire twajyaga kwakira perezida n'ibirenge tukabyina rwose buri gikundi cyose ari ibirenge nigeze kubaza ni gute niganye ibirenge kugeza mu wa karindwi ugasanga kongeregasiyo y'ababikira ahantu hano ngo yasezeranye ubukene umuntu asezerana ubukene ate rero bigenda bihura n'imbogamizi guhindura abantu biravuna hari abayobozi baza bafite akaboko hari abagize ariko nicyo nakubwira ngo mufite system iharanira icyiza iharanira impinduka nziza hari ibigenda bishira bizagenda bishira rero mpamvu natwe twicara tukababwira murebe niba yero pepa ati duhende ishobora kuba atari cyo gisubizo mubirebe umusuzume murebe niba nta biganza biba byihishe biba biri mu migongo y'abariya abayobozi kandi bitari ku nyungu z'abaturage yego reka tugare ku musozo ni byinshi dushobora gufata umunsi wose ariko tuzagira n'igihe tuzawe tuba turi kubwe tuzakomeza tujye tubiganiraho ku munsi uza Joseph reka ngushimire cyane urakoze Clema shimire n'abakunzi ba DCTV asante sana mukomeze mugira ibihe byiza.